Sikera kabaye abazungu ndetse na leta z'ubumwe za Amerika bamaze kwemera yuko drone kamikazi yabaye urani ari karundura ndetse koko New York Times ndetse na Reuters babashije kubirambura fresh babona neza inkomoko ya kamikazi aho yaturutse. Ya senda gusuhuje nanone ngo hayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya paka kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kwakira inyakira amajwi zanyu none ubundi tukarushaho kugendana gatano kuri gatano. Niba mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu reka twihute tujye mu makuru atari hivumbi tubazanira buri munsi. Kera kabaye abazungu ndetse na leta z'ubumwe za Amerika bamaze kwemera yuko drone kamikazi yabaye urani ari karundura ndetse ko byanze bikunze iyi drone ikozwe mu buhanga buhanitse cyane. Ibi ngibi bitahuwe mu buryo utashobora nawe wo sanswe wumva makuru utaruzi ariko New York Times ndetse na Reuters babashije kubirambura fresh babona neza inkomoko ya kamikazi aho yaturutse. Nega amatwi yawe mu kanya gatoya nze nkubwire fresh aho yaturutse kamikazi. Waruzi ko kamikazi yaturutse mu gihugu cya leta z'ubumwe za Amerika. Uburyo yaturutseyo n'uburyo yageze muri Iran nibyo nshaka kugira ngo nze ngusobanurire mu kanya wowe utakwibeshya na gatoya ngo uve kuri paparazzi uze kuhava ari uko iyi nkuru irangiye. Abatuye muri leta z'ubumwe za Amerika mu Burayi muri Canada mwese tubahaye ikaze n'abari muri Asia mwese ikaze ndabize muri benshi ku mugabane wacu wa Afrika abanyarwanda aho muri hose muramuka mutwumva namwe tubahaye ikaze ndabizi ni benshi cyane bamwe bari muri Uganda Tanzania Kenya Burundi ndetse no muri Congo mwese mbahaye ikaze. Niba mufite inshuti zanyu zitarakanda kuri subscribe ndabasabye ntimubabwire babikore vuba na bwangu noneho ubundi twigire mu makuru twashumikire rimwe nk'uko twabyiyemeje niyo gahunda nta yindi twakomeje kandi ubu twagiye. Narindi kukubwira uburyo abazungu bakomeje none kwemeza yuko drone ya kamikazi kari karundura. Iyi drone kamikazi umva hantu yaturutse niba wibuka intambara ya Ukraine niba wibuka intambara ya leta z'ubumwe za Amerika na Afghanistan ngira ngo murabyibuka hagati yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe cyangwa 2002 naho ngaho nkeka ari bwo iyi ntambara ya Afghanistan na leta z'ubumwe za Amerika yabaga icyo gihe rero izi drone zari zifite ubundi zo zari zifite irindi zina zititwa kamikaze dekada izingizi z'abanyamerika zari zifite ikintu cyitwa attack y'urwego rwo hejuru ndetse izi drone iyi kamikaze ubundi kugira ngo aba Iran babashe kuyikoresha yitwaga spike rero ubwo yitwaga spike mu 2001 noneho iyi drone yaje kwerekera mu kirere cyo hecho cya Iran. Iyi ngi spike y'abanyamerika imaze kwerekera mu kirere cya Iran. Iran umva ukuntu yabigenje yarakazuminze neza igatega umutego ni nkuko bavuga ngo nakamashu noneho rero igateze akamashu iza kugafata ariko Iran yari imaze igihe kinini ishaka kureba iyi drone ikoze mu bwoko ki iyi ngi y'abanyamerika kuko yarakubitaga igashwanyaguza igasandaza ndetse rimwe na rimwe n'indege zitabasha kuyibona noneho ebana yarakubitaga igashwanyaguza neza rero aba Iran mu gihe cya Afghanistan bicaraga bayikubitira gatoki ku kandi bavuga bati ko byagenda kose iyi drone tugomba kuzayishakisha tukareba uburyo ikozemo. Bakagiye mu kirere cya Iran kagiye mu butasi baragakuruye baragakurubana bagakugeza bakagejeje hasi bakimara kugeza hasi baravuga ngo Imana ishimwe batera akabonero ati rwose Imana idukoreye ibitangaza. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi abanya Iran baragiye bakimara gufata aka kadroni k'abanyamerika bareba ubu tekinoloji gakozemo barayikwiragiza bayereka Abarusiya bayereka Abashinwa ariko ntibagira uwo babwira n'umwe ko bo bamaze gukoramo drone yitwa kamikazi kuko mbere yuko bagiye kujya kuyereka Abarushinwa n'Abarusiya bari baramaze gukoramo drone yitwa kamikazi. Ubwo rero kugeza ubu ngubu
ngubu iyi Kamikazi nibwo abanyamerika vuba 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 ejo bundi nibwo babashije kuyigenzura ari yabaye Iran basanga neza neza fotokopi ari yakari ya Kaspike k'abanyamerika kakubitaga kakazengereza igihe bari bari kurwana muri Afghanistan rero yari yarazengereje aba Iran bumva bashaka kuzamenya drone aho yakorewe rero ubwo intambara yasaga nirangira muri Afghanistan nibwo Amerika yakoze ubutasi bwayo yohereza kaka drone Kaspike kohereza mu kirere cya Iran iza kukamanura irakamanura rwose ikibamo technology nibwo rero yahisikuramo iyo Kamikazi abanyamerika ntabwo bakekaga yuko Iran ishobora kuba ariyo yatwaye aka drone kabo kitwa Spike rero kugeza ubwo ngo kuva icyo gihe kugeza ubu bo batangiye gukora izi ndege zabo izi drone zabo za Kamikazi ubu rero nizo zihangayikishije isi aho abazungu bavuye yo hafi ya bose baba badage abongereza ntabwo aribo gusa ndetse na Poland na Denmark bose bavuze bati drone ya Kamikazi yaba Iran kugeza ubu ngubu bishobora kuba ikoze mu buhanga buhanitse cyane ubwo wabyumvise fotokopi niyo muri Amerika ariko kandi umu Iran akaba yarahinduye izina agahita yita Kamikazi ubu rero niyo ngiyo nihangayikishije isi ndetse n'abazungu bakaba batarinze kujya guca kure bavuye bakabyemera bati kabisa iyi ngiyi ni umuti urakora pe ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu biba bimeze nta bintu byo guca ku ruhande twebwe tuba dufite amakuru n'udukuru iyo wagwemeye ukadutega amatwi turajyana waba utabishaka ukikomereza izawe ariko kenshi cyane abo twiriranywe cyangwa abo twajyanye nta rungu na rimwe bashobora kugira bitewe n'uko tuba dufite amakuru twizeye ndetse cyane ku buryo nta n'ugupfa kuba wapfa kuyasanga ahandi twe tuba twayatigise tukayikora ibishoboka byose kugira ngo turebe ukuntu dushobora guhita tuyageza ku bakunzi bacu rero ni mwebwe nta bandi bantu dufite b'abakunzi bacu batari mwebwe reka twihute cyane twongere tujye mu yandi makuru noneho turebe ibiri kuvugwa ku mugabane nanone w'u Burayi Yes, turagusuhuje nanone tuguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwaramaze kudukandira subscribe muri abantu b'abagabo cyane kandi nawe utarayikanda gerageze udukandiraho ku fyonda kuri subscribe numara kubikora hanyuma uhita ugerageza kandi no kunzogeraho ku ruhande none aho kunzogera ubundi icyo biba bisobanuye nuko ubugiye kujya ubona amakuru yacu guhera saa 11 za mu gitondo kugera saa 4 z'ijoro tuba turi kugucakaza ndetse tukwereka amakuru niko bimeze rero nawe niba wahageze rwose ukaburi tayari yuko tujyana gatanu kuri gatanu ni byiza cyane reka tugerageze twinjire mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize amakuru nyuma yaho turaza gukora ibishoboka byose turebe ukuntu tuza kugaruka duca mu bantu bacu b'abataramu noneho nabo tubahe ikaze reka twihute cyane imirwano dirahantu ikomereje mu kibuga cy'imirwano ni hano muri Bahamuti narabibabwiye ko ejo bundi hari imirwano ikakaye rero kugeza ubu ngubu imbunda zavuze hafi umunsi wose zirimo zivuga zidaceceka aho twabonaga ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Ukraine zasakiranye bimwe birenze ukwemera ni ukuvuga ngo harimo uza gutsinda undi mugenzi we noneho ubundi hagire ubasha gufata uyu mujyi wa Bahamuke ariko kandi biracyakomeye cyane ntutekereza yuko byoroshye nk'uko waba uri aho ngaho urimo ubitekereza
ukabuvuga utienda byarangiye bamutienda umunya Ukraine yirukanyemo mu Rusiya cyangwa se mu Rusiya yayifashe byose biracyara aho ngaho ni mu mayobera ariko kandi imbunda zirahavugira we ndaje mu kanya nkubwire ku ruhande rwanyi rwa Ukraine abasirikare bamaze kugwa muri iyi mirwano yiriwe ihari umunsi wose noneho nena kubwire n'abasirikare bo ku ruhande rwa Rusiya nabo rwose babashije kwasiga ubuzima ni ibintu bikomeye cyane utagira ngo iyi mirwano iroroshye tukatubaha ikaze guys mwese aho mwaba muri turizera ko muri tayari kugira ngo tujyane tuguhaye ikaze wowe niba uherereye muri Afrika mu bihugu bitandukanye Nigeria Ghana Cote d'Ivoire Cameroon ndetse na Congo Brazzaville tutagiye kurereka duhere nanone hafi n'u Rwanda hangaha yenda tubanzirizeho muri Uganda tuveho tujye muri Kenya ni tuhava tujye muri Tanzania ni tuhava tujye mu Batala mu Burundi ambasaderi wacu twemera cyane uwo ni Ernesto ndizera ko uri tayari kugira ngo tujyane tuguhaye ikaze brother urabizi ko tukwemera cyane udukubitire akaduterera kamo aho mu Burundi abarundi bose babwira uti vidi arabasuhuza kandi arabemera reka dusubire kuri muri hano muri Bakamuti turebe ukuntu bimeze kuko niho hantu turimo kubona hari imirwano niho turi kubona hari imirwano irimo iravuza ubuhuha bimwe birenze ukwemera kugeza ubu ngubu abasirikare hafi ya bose baba abanya Ukraine ndetse n'abarusiya bose barimo bararwana kugira ngo barebe ukuntu bashobora umwe ashobora gukura mugenzi we mu mubirindiro ariko kandi bibakubeshye ngo hariho cyangwa ngo wavuyemo bose baracyarimo barakubitana amasasu kuva imirwano yatangiriye umunsi wose ingabo z'abanya Ukraine zimaze kwaburira abasirikare 25 ndetse mu makuru turi kubona ku kinyamakuru The Reasons bivuga yuko abakomeretse bamaze kuba 87 ubwo babaruraga ahagana mu masaha 11 nabo birukankanaga babajyana mu bitaro zagaragaraga yuko abasirikare b'abanya Ukraine bakomerekeye muri iyi mirwano iri mu kubera Bakamuti ni imirwano myinshi ndetse n'abasirikare bari gupfa nabo ni benshi kuri bose nta ushaka kurekurira iki gice cya Bakamuti uyu mujyi waho narabikubwiye ko uyu mujyi wa Bakamuti iyo ukurikiranye neza usanga ariho huriro ry'imihanda myinshi cyane ku buryo bibeshye gutya hakabaho igice igihugu hakabaho abasirikare bashobora kujenjeka noneho hakabaho ushobora guhita afatirana vuba na bwangu uyu mujyi kugira ngo ube wawumukuramo byakuvuna cyane ikindi cya kabiri nakubwira nuko hano muri Bakamuti igihe ingabo z'abanya Ukraine zaguma kuba zihafite byanze bikunze ntabwo abarusiya baba bagishobora kuba batekereza yuko hari ibyo bice byo mu majyaruguru bashobora kongera gufata muri Ukraine ntabwo byaba bigikunze kuko inzira zose zaba zamaze gufungwa nta mwanya cyangwa inzira bashobora gupfa kubona yashobora kubajyana mu bindi bice kuva uyu mujyi wa Bakhmuti ingabo z'abanya Ukraine zaba zikiwufite gusa hari amakuru nanone ava ku kinyamakuru Moscow kandi nacyo yagiye dutangariza amakuru y'ukuri adakunda kubeshya cyavuze ko cyavuze ko hari abasirikare bamwe ba Ukraine ngubwo bari mu kurwana ngo bagiye bagerageza gusa n'abasubira inyuma muri make hanyuma abasirikare b'abarusiya bo bagashaka kwavansa bigira imbere ngo bakomeze babirukane aho muri icyo gice muri uwo hafi n'uwo mujyi ariko kandi bose bari kurwanira mu ndaci murazizi ni izingizi bacukura noneho ugasanga abasirikare barimo barazihishamo urebye hafi ya bose niko bameze rero nkuko nakomeje mbikubwira hano muri Bakamuti na ahantu urebye nihuriro ry'amasantre cyangwa ry'imihanda ahangaha niyo mpamvu ubona ko umurusi avuga ati niyo mwatwara handi ariko ahangaha ho muramutse mwanze kuhava mwaba muduhemukiye cyane bitewe nuko natwe twumvaga tuhashaka kugeza ubu muri Bakamuti uko biza kugenda cyangwa se
bukaza gucya hari uwakuye washiguye mugenzi we jyewe ndahari gatanu kuri gatanu ndaza kugerageza ndebe ukuntu nashobora kukugezaho amakuru yose ukwaza kuba ari kugenda aha ngaha muri back hamote reka dukomeze turebe n'iyindi nkuru nari nabahaye turebe koko ukuntu bimeze Uwiteka guhe umugisha kubera kuba wadutegereje ndetse tukajyana mu makuru